Muvunyi yahise akora ku ivi rya Tadeyo. Iyo poteau, akimara gutera iyo poteau, Muvunyi yahise akora ku ivi rya Tadeyo, perezida wa Rayon Sport. Kandi ubwo stade yose nayo yahise ireba ahantu Tadeyo yicaye na Bose bahise Bose. Abareyo Abafana. bose bahise bareba aho abayobozi bicaye. Muvunyi akora kuri Tadeyo, yagize gutya amukora ku ivi, ahita asa nk'urambura ikiganza cy'iburyo amwereka, aravuga ati: "Wa mukinnyi urongera uramubona, dore n'uriya ni tanseri." Urumva, nyuma y'ibyo rero, inama zabaye nyuma ya match, abonye abayobozi bose ba Rayon Sport bari bahari, habe Muvunyi, habe Tadeyo, habe ba Patrick, habe ba Claude Mishinga, habe ba Olivier, ngiye mwita SG kuko ni SG ibihe Koma byose. SG, Urumva? Gakwaya Olivier. Gakwaya Olivier n'abandi bose bari bahari, n'abadesayi n'abandi bose, bari abantu bose bari bahari, bagiye bakora inama nyuma ya match, bakora inama. Izo nama zose abariyo bakoze nyuma ya match y'ejo zagarukaga ku muntu witwa Tanseri n'uburyo ashobora kuza muri Rayon, kuko byose birashoboka. Amakuru rero za ndani zihari, abareyo, abayobozi n'abandi bareyo bose babajije muri Gorilla ngo: "Ese byashoboka ko Tansere mwamaze gusinyisha, mwatwereka amasezerano n'ingingo iri mu masezerano, ibyo bita clause libératoire cyangwa buyout clause?" Ni ukuvuga ngo iyi kipe, nubwo umukinnyi amaze kumusinyisha, ariko se haramutse hagize indi kipe izimushaka, byagenda bite ngo imutware? Abavandimwe muri Gorilla baravuga bati: "Yego, turi abayobozi ba Gorilla, ikipe ni iyacu, ariko ku mutima namwe murabizi, ku mushaha turi burebura, turi ubururu n'umweru." Cyane. Abo ngabo ni Haji n'abandi bose bafite aho bahurira na Gorilla. Abashanira. Baravuga bati: "Iyi kipe ya Rayon ni ikipe yacu, ni ikipe y'umuryango, ni ikipe ya turezi." Urumva, baravuga bati: "Amafaranga twaguze Tanseri nimuyadusubiza mu mutware." Tansere. Ntabwo tugiye kuvuga ngo tugiye kubungukamo amafaranga twe twamutanzeho, nimuyadusubiza mu mujyane. Igihombo gikomeye, igihombo gikomeye kuri Rayon Sport. Namenye uburyo Tansere atasinyishijwe, nanjye ndavuga nti icyakora Rayon Tandani. Ahangaha Wazumvisha. Ahangaha hari uburyo uvuga ngo hari umutara uvuga ngo yakoze touche. Eba buriya ngo shampiyona ikirangira, umuntu bita Muvunyi, shampiyona ikirangira Bire 7 gutya. Yashwa. Yego, hanyuma rero ubwo tujye muri Rayon Sport. Ndabona abantu hano kuri YouTube banzonze batase Axel ko atatujyana muri Rayon. Ibyo yatubwiye arimo aradukinisha, arashaka kugenda atagize ikintu avuga na kimwe. Ya, nibyo. Muri Rayon Sport ngo byifashe gute? Muri Turahera kuri match. Reka duhere kuri match y'Ingoma ku munsi w'ejo. Abantu barabyibuka neza cyane ko muri ya gahunda ya Rayon Sport ya Rayon Week barimo, ku bufatanye n'umuterankunga wabo mukuru, bagenda bategura imikino igiye itandukanye mu turere tugiye dutandukanye. Icyumweru cyabo gitangira bagihereye i Nyanza ku ivuko. Abantu barabyibuka ko bahakinira ekipe ya Gasogi, bakaza kuyitsinda ibitego 2. Hari hakurikiyeho rero kujya Ingoma kugira ngo begere n'abakunzi babo b'Ingoma mu ntara y'Uburasirazuba, mu karere ka Ngoma. Ku munsi w'ejo nabo bari bari rero. Ku munsi w'ejo kwa gatatu nabwo hari hategerejwe umukino bagombaga gukinamo na ekipe ya Gorilla. Warabaye, ni umukino watangiye mu masaha y'isaa 9:03 kuri stade y'akarere ka Ngoma. Abafana bari baje ari benshi nubwo stade itari yuzuye. Nyuma yaje kuzura barekuye abana badafite ubushobozi kugira ngo nabo bihere ijisho, barekuye nko minota 10, 15 ya nyuma nabo bareba match. Stade rero yari irimo abantu benshi, abareba benshi bari bamanutse i Kigali, biganjemo abayobozi b'i Rayon. Tadeyo yari ahari ari kumwe na Muvunyi, bazanye mu modoka imwe, ni ikintu cyiza cyane nacyo. Muvunyi na Tadeyo bari mu modoka imwe, muri V8 y'umukara ya Tadeyo, ni nawe wari uyitwaye, ari kumwe na Muvunyi n'abandi bantu bari bicaranye, barinjiranye. Icyo impamvu nkikomozaho nkitsaho, ni ukugira ngo ibintu byo kutumvikana biba bivugwa hagati ya Muvunyi na Tadeyo, hagati ibyo biveho. Rayon Sport, ikigaragara uko twabonye ishusho ku munsi w'ejo, ibyo bishobora kuba byavugwa ngo ntazibana zidakomanya amahembe, ariko ikigaragara umwuka twabonye ku munsi w'ejo ni uko umwuka ari mwiza. Sha, So far. barazanye, bazanye mu modoka imwe, barebana match bicaranye. Cyane, baganira. Baranatahana. Baranatahana. Baranagarukanye, kandi no muri match ubonaga ko Cyane. bagenda baganira cyane cyane Bagenda ku baganira. bakinnyi, ubona bahanahana ibitekerezo, ku buryo nk'umuntu wumvise kuri radiyo abantu bavuga bati Muvunyi na Tadeyo ntibumvikana, yabonye ibitandukanye. Abo ni ba bantu baba bashaka, bahora mu bintu biri négatif gusa, baba bashaka gusenya. Abo ntabwo tubarimo. Rero tureba ibintu byubaka, kandi si ibintu tubwirwa urumva tuba twigereye. Aho bibera tuba turi kuri terrain, rya jisho ry'umunyamakuru navugaga, urumva? Abo abagabo ni inshuti cyane. Urumva cyane. Inshuti. Icyabayeho rero, umukino warabaye uratangira, abakinnyi benshi ba Rayon n'ubundi ni abasanzwe. Mu izamu bari babanjemo Kuyate, nubwo yaje gusimburwa nyuma hakajyamo umwana witwa Yves wanakoze akazi gakomeye cyane. Mu mutima wa defense. Umutima wa defense bari babandi batatu. Emery Bayisenge ari kumwe na Fabrice, ubona ko buriya ngo Fabrice ntabwo akina gatatu. Abantu bamubonye ubushize bamukinisha gatatu, ubundi ngo ni umu center back, ahubwo buriya bamukinisha gatatu ngo yabaga ahengetse. Ariko ubundi ni umu centre ukinisha imoso. Ariyo mpamvu n'umutoza ari kumukoresha muri tsinda ubwugarizi bwa batsinda ubundi batatu. ntiyakinaga mu mutima wa defense. Yakinaga umutima wa defense muri tsinda batsinda ajya kujya muri Rayon. Ubwo nyine ari Emery, Fabrice ndetse na Kabange. Mu gihe uruhande rw'iburyo yari kapitene Serumogo Ali, ibumoso Prince Musore. Mu kibuga hagati ntabwo yahinduye cyane n'abo yakinishije kuri Muhanga, kuko yari yagaruye Ntarindwa Aimable ndetse na Tambwe wari umuhagaze imbere, mu gihe imbere yabo yari umwarabu Mohamed Cheli waje no kugira ikibazo cy'imvune agasohoka mu minota ya mbere y'umukino, mu munota wa 20 gutyo yarasohotse. Mu gihe ubwo abatakishaga babiri, Tony Kitoga ndetse na Rukundo Abdulrahman Paplay ahengetse, byanamugoye cyane. Ubwo urebye nk'uburyo ari kwarinya ikipe, hari abakinnyi ubona ko bari guhabwa iminota ihagije. Umuntu yavuga nk'umuzamu Drissa Kuyate ari kumuha iminota akanatangira. Wareba Ntarengwa Aimable ni umwe mu bakasi ari guha iminota kurusha uko ari kuyiha uyu musore wahakinaga n'ubundi, Richard Ndayishimiye. Kuko Richard yarasimbuye, nawe arasimburwa. Aranasimburwa. Urumva nka Prince Musore ari kumuha iminota, ariko ukabona ko ari kuyimuha kugira ngo abanze yereke abamuguze ko adashoboye. Njye niko ndi kubibona, kuko byanze bikunze 45 agomba guhita amukuramo akazana Sindi Jose Paul. Kandi 45 yamaze kugaragaza urwego rwa Prince Musore, umusore uri hasi pe. Prince Musore ari hasi cyane. Kwa kundi abantu batanga amanota ku 10 kuri match y'ejo, Prince Musore rwose wenda ntago umuntu yamuha 0, byo yaba akabije. Namuha 3. Urumva, ariko amanota 2, 3 ni icyo cyiciro. 2, 3. Rwose none se umuntu udashobora gufunga ballon neza ngo ayikontorore, umuntu udashobora gutanga ballon neza, ibya cross ibyo ni ibindi, kuko udafite izo skills z'ibanze ibyo ntibyakunda. Tubwize abantu ukuri, ni abahe bakinnyi bari muri Rayon Sport kugeza ubu ngubu bo kwitega? Nk'abakinnyi nabonye ku munsi w'ejo, umuntu yavuga nka Bayisenge Emery watsinze igitego wabonye igitego cy'intsinzi ku munsi w'ejo. Cy'umutwe. Wakina muri Emery defense. yaje muri Koroneri ya Rayon. Kituga nziza cyane. Muri recrutement ibitekerezo aba ari byinshi. Yaje muri bavuga bati: "Uyu muntu utakinaga muri Gasogi, uyu muntu Gasogi irekuye, ubu Emery hari ikintu kimurimo." Ariko ngira ngo Emery mu mikino gishuti amaze gukina amaze kugaragaza urwego ruri hejuru, ubona ko kabisa yivuguruye. Urebye nka ballon yatatse ku munsi w'ejo, za ballon ziba ziri muri metero 2.5, défense agasimbuka agashyiramo umutwe, ubona ko kabisa ko bijyanye n'imyitozo. Yarazamutse, Emery yazamutse mu ishusho ya Cristiano, yarazamutse, ballon arayitegereza, banayikubitamo kabisa, igitego cyiza. Kandi Emery wabonye ko na côté discipline, wabonye ukuntu ameze shape. Mu bihe. Umwitozo arumutse, ameze neza. Urabona ko ari umuntu ukora n'ama individuel, no mu gihe atari afite ekipe ntabwo ari umuntu wagiye mu madésordre menshi ngo ajye mu bindi bintu cyangwa se ntiyiteho ibiryo, ubone yazanye kitambi inda cyangwa n'ibindi bintu. Urabona ko kabisa ni umukinnyi Ni wabona mu mwiza. mwitozo w'umucanga yakoraga. Cyane, cyane, cyane. Yaryo we ntiyakoraga kwa Boateng. Yego. Uwo ni uwa mbere. Undi nabonye. Uwa kabiri, turi muri Rayon ariko ubwo. Ubwo nagira mvuga cyane cyane ku bakinnyi bashidikanyagaho. Uyu muzamu Drissa Kuyate ntabwo ari umuzamu mubi, kuko match zose amaze gufata amaze gukipinga clean sheet, nta gitego arinjizwa, kandi niyo ari mu izamu ntacyo wamushinja. Wenda uretse ko ubona ko umubiri we utameze neza, araryama. Drissa Kuyate ubona ko- ndinda rwose. Oya, ntabwo ari umuzamu mubi, ntabwo ari umuzamu mubi ruvuya, abantu batazanabyibeshya. Abareyo. Ruvuyanga akunze Yves cyane. Abareyo, ngiye kubibira ibanga. Ni ibisanzwe. Nimudaha imbaraga uriya mwana bita Yves APR zanyu amutwara. zose, ntabwo mutunga igihe kirekire. Mbaye mbabwiye hakiri kare. Toza. Uriya mwana Yves, kuri metero ze, ku bwenge nabonye afite, Yves iswa ku Yves hazaza nabonye afite, ari nko muri metero na 90. Yves mukomeze mumukerense, mumufate uko mushaka, muzabyicuza mu minsi iri imbere. Uzi ko ngo abantu bashaka ko Yves azaba ari uri mu izamu kuri Super Coupe? Njyewe narishyiramo saison yose. Bakame ngo yabwiye umutoza ati: "Uzambabarire, ndagusabye, uzame Yves mu izamu kuri Super Coupe, uyu mwana muremure." Sibe mwe mwari muri yo ko nabonye Yves arapushinga cyane. Ko nabonye uyu muzamu ari kujijisha cyane. Ibi bintu ndimo kuvuga kuri Yves, ubibajije Tersere Masengo yabigusubiriramo.